tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne, miaka 26, female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive. Tulipeleka sample ya ndege Kware, imekuwa positive. Tumepeleka sungura ikawa determinant. Tumechukua mbuzi akawa positive. Tukachukua kondoo akawa negative, na kadhalika na kadhalika. Sasa ukishaona umepeleka sample ukamwambia huyu ni binadamu, halafu ikaji ikaletewa positive kwamba ina corona, maana yake labda mapapai yote yale nayo yangewekewa isolation. Ukipeleka mbuzi za sample nazo zikawa positive, maana yake mbuzi wote tulionao hapa labda by assumption, au huyo mbuzi waliopelekwa nao walitakiwa wapewe kwenye isolation. Ukipeleka fenesi likawa positive, makamasi kamasi yake yale ambalo tuliyapa jina la Elizabeth, maana yake Elizabeth fenesi, nayo mafenesi yalitakiwa yawekwe isolation. Kwa hiyo ukishagundua kitu hiki, lazima ujue kuna mchezo wa ajabu unafanyika kwenye vipimo hivi, kwamba kuna mambo ya ajabu yanafanywa katika nchi hii. Aidha wahusika wa laboratory ile taarifa zilizika iziko ya Rwanda yake ukarargo si shive ya mukomere cyane. Ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako hari hacimo akanya tutavugana, ariko kandi akakanya ndagarutse ngo tuvugane, kubera ko ni byinshi cyane mako yibaza, ni byinshi cyane abanyarwanda bibaza, abanyafurika muri rusange bibaza, hasasa babandi bo mu karere kiwacu. Ubwo rero mbanje kubashyiriraho ako iyo nkuru, iyo video y'umuhisi Pombe Magufuli. Uburyo yagerageje kumenya neza abarengerazuba icyo bari bahatse n'icyo bari bahishe, ubwo yamaraga gutangaza rero ko ibintu byabo ari ubeshyi, muzi neza uko byagenze. Aragira ati twebwe rero ti murabona ko isi ifite ikintu cy'ubwoba bwo kwicwa na corona, kandi iyo corona mu by'ukuri ni ibintu byabo bashyize aho ngaho ubundi barangije bashaka gutera ubwoba, tahubwo ntabwo tuzi ko twinjiye mu ntambara. Ati ishobora kuba ari sabotage, ati ashobora kuba ari imvururu bari kuzana, kumbe twamaze kwinjira mu ntambara. Reba rero ijisho rya Magufuli uko ryahabonaga. Ati rero kugira ngo tubahinyuze, reka dukore ibi bintu, kuko kugira ngo duhinyuze tumenye neza, reka dutange umugabo wa 9, wa mugabo w'9 ngira ngo abaciye mu ishuri, mu mashuri y'intango, muri primeri, umugabo w'9 twese twarawize, twarawukurikiranye ubwo muri bukakaga formire k'umugabo w'9. Nuko rero nawe akora formire Magufuli, amaze gukora formire Magufuli, niho yafashe rero afata fenesi, amafenesi, fenesi ngira ngo niza bya biti bita jackfruit, muraza kubibona abazi amafenesi, bifenesi murabizi. Nuko rero bafata isosi yabyo cyangwa se umutobe wabyo cyangwa se yamakakama yabyo, ameze nka mavuta ya ubwoko bwa gel, sinzi ko nabivuga
urabona ibintu bimeze bikuruka meze nk'ibimwira au tuvuge nka plasma nyine ibintu nk'ibyo ngivyo bafatera ayo matemba buzi yose avuye mu mbuto zose bohereza muri ntunze nyamuri mabara chance muri mu laboratwari y'igihugu ashinzwe kugenzura iyo ngwara nawe ari gukora mu gabo w'icyenda ndetse ngo byageze naho bafata n'amavuta y'imodoka ya moteri nayo bararungika barungika amatembabuzi yo mu mene nuko bohereza amapapayi ibyo byose babibatiza amazina ya bamako na bamatayo na bamaritini n'abandi nkuko yagiye abivuga nuko rero babyita amazina y'abantu ibyo byose bimwe basanga ngo ni pending ibindi nabyo biba positive nuko ra Magufuli aratangara avuga ati kumbe babantu nuko bakora nuko bameze ati ipapayi zose nazo rero ubwo zikene ko tuzishira mukato ubundi nizongere kuba abantu bari ati nguko uko rero aba bantu bakora ati byanze bikunze ati ntabwo tugomba kwakira ibintu byose baduhaye ngo tubyakire tubyemere ibyo rero urabizi neza ko umaze kwihenda gato ukagira ivyo utambamira kumugambi w'umuzungu utambamira kumugambi w'abarengerazuba aho ntuba ukibayeho niko byagenze rero kubera ko ni nabo babandi bapima nyene niko byagenze ubwo baca bamukubita umwereka ntibamurebeye izuba kubera ko yaramaze gushyira amabanga yabo hasi kandi kariya karere bari bakitondeye neza bavuga bati turakoresha aba bakandarasi bacu aba batumwa bacu aba bagaragu bacu b'ikigali barahita bikwirakwiza hose ubundi twinjire mu karere mbere ducukure amabuye y'agaciro ubutunzi bwose tubutware izuba ryaka kubera ko abantu bose bazabasinziriye nuko rero byagenze barakomeza bamwe ati ntimusohoka mu nzu muri video ndaza kwibashiriraho mu mpera mu byiyumvire bumva irurimi rw'igiswahili ati rero ati ahubwo twebwe ikintu tugomba kumenya ni kimwe nuko tugomba gukuraho ubwoba ati kandi abihaye imana bagomba gukurikiza indahiro zabo barahiye babe bafati ya mbere kugira ngo abari bahubwo bigisha abantu inzira iciye mukuri atari ikinyoma cy'ababarengerazuba nuko rero amaze kubigira uko uzi ko bafite amarozi menshi cyane mbere nayo guhuha mbere nayo gutega ayo guhumeka n'ibindi byo byose barabifite rero ntabwo bamurebeye izuba murabizi neza ko yari yateje Tanzania imbere yakoze imigambi idasanzwe yashize mu ngiro ibintu byinshi cyane abazungu basanga rero Afrika igumanye umuntu nkuriya byanze bikunze abazungu nta soko baza bagifite muri Afrika niko rero bamugenjije kuba mugenjije ibyo murabizi hanyuma rero harundi mugabo nawe bita Pierre Nkurunziza nawe agize ati ibyo bya corona bigiye hirya ati murabona twese ko duteranye hano hari ubuhomera muntu mubona twambaye ati ahari imana rero ati ibyo bya corona nibyigigweyo murabizi neza ko uwo ntibamurebe izuba kubera ko yaraneye mu mugambi mubisha wabo bari bane mu mugambi mubisha w'abazungu kubera ko karya karere bari bamaze gupanga neza uburyo bagiye gupasaguramo iyo Kongo neza ibyo mubona biri kuba nicyo byari bihatse gufata karere kose bakakiba bakakoguguza muri corona igihe mwebwe mwamaze kunyegera muri munzu nta muntu yemere kwegerana n'uwundi aho umugambi wari kuba watunganye ubundi byo bakora akababwira ko bari kubakorera inkingo kumbe bari kubasahura undi mugabo nawe batarebe izuba n'uyu Juvenal uyu nguyu president wa Haiti aho hepfo ndavuga aho hepfo bivanye naho ndi murantungaho muherereye ubwo rero nawe abivuze uko munzi ko bamuteye busuma nyine kwa kundi ikigali bagenda ubundi mubamwije kugira ngo basanzemo abanyamerika n'abandi bantu n'abandi bantu bavuye mu bindi bihugu abo ngabo munzi ko bahise bamwirenze kubera iki kubera ko yari yamaze kubibona kumwe nabo bagabo maze kubabwira kuko nta muntu n'umwe yagwanije umugambi wo guhubika isi wari umugambi wo gusinziriza isi abantu bafite ubwoba bwo gupfa mbere hariya hari no kwinjiramo n'amarozi menshi cyane ubwabo bakabyikorera bakarimbagura abantu ati ni ya corona
niwo mugambi isi yari ifite. Aka kanya rero mbanje kubashyiraho iyo video kwa ngo mubanze mukanguke, mubanze murebe neza ibyo wacu, kuko hari igihe ubibwira umuntu akakubwira ngo n'abazungu bakabijyamo. Hari umunsi umwe nahuye n'umugabo ambabarire n'inshuti yanjye umenyesha makuru tuhurira ahantu ndamwani yamara rero Kagame wanyu yarahwereye. Umugabo arambwira ati mako ati ibintu wavuze ni ibiki, ti kubona uririmba ngo namwarira koko, aturabona utarakosheje ati buriya bakujyanye mu nkiko, ti nanjye ayo mayigwe nayakurahe yo kujyana mu nkiko, urabona waza gufata umugwegwe akaba ariwo uhambiriza mako akavuvu karampagijeje kujyana mu nkiko ntibangeza yahubwo bahita bamfangurira ku kanya nyine byihuse bafite uburyo bwinshi. Nuko rero umugabo ndamubwira arambwira ngo abazungu babijyamo nabo ngo urabona babijyamo, narababaye kubera ko nabonye ko ni nk'igitutsi yaramfashe nk'umuntu w'ikigugu wa wundi atiyumvira adatekereza, kandi nta bintu na bimwe ku isi bikoreka ububeshyi, ubuhendanyi, ubwicanyi aba bantu baba batarimo. Mwarabibonye ibyo menwari yatuzaniye simbisubiramo ejo ku isi n'ijuru babivuzeho bavuga uburyo abo bazungu baje, uburyo ahubwo aribo bari bari inyuma y'umugambi. Umugabo yamaze kumbwira uko nibuka ibintu byinshi cyane, nibuka uburyo iwacu baciye imanza hari abo bazungu bakanga gushyira FPR ku FPR, yari kuvuga ati ni mwebwe mwabitubwiye, iyo byo ntibateze no kubashyira imbere mu gihe batarashaka kubakuraho kuko rurakiko ntibarubajyanamo. Ikindi ni uburyo abo bazungu nyine ngo bananiwe kumenya umuntu yateguye jenoside, ko bari bazi neza ko uwayiteguye nibo nyine niyo FPR, ivyo barabitubwiye turabyemera. Ikindi bakoze muzi neza ko akakanya agatakanziga ngo bamushyize mu nkiko ngo bakeka ko ari mu bantu bakoze jenoside. Yemwe ibi bintu byose iyo abazungu babikora wiyumvira ko baba dufata gute, bamaze kudufata nk'ibigugu, bamaze kudufata nk'abantu badafite ubwenge. Aharo ndagira ngo mbwire b'abanyarwanda birirwa barwana intambara yo kuba ngo Kagame ngo ariho ngo twamubonye, ntabwo Kagame yarakeneye umunza kubimuvugira. Kagame tuzi yari kumara abantu, yari ntabwo ari kuriya sikuriya byari kugenda. Ikindi menya ko uyu mugambi nyine ufasha aba bazungu kugera ku ngingo zabo, mbere uyu Kagame bafite akakanya atari wa wundi mwene Rutagambwa, ashobora no kuzamara imyaka 200 adapfuye kubera ko bakeneye byinshi. Ariko aho iminsi iri kubajyana niyo gusa igomba kubanera mu mugambi, ariko ku bwabo bifuzaga ko bakomeza kurisha iryo zina kugira ngo ibyaha byose bakoze babyegeke kuri Kagame, kandi biraza koroha kuko ibintu byose biribuze gukoreka birakoreka mu izina ryo Kagame, kubera ko bazi neza ko umuntu nawe, bazi neza ko byarangiye, ibyo byose barabizi. Biriya byose umuntu abikinwa rero ni umugambi wabo. Uzumve aya maradio yose ntabwo bashaka kwakira ikiganiro, ndavuga amaradio y'abarengerazuba ntibashaka kwakira ikiganiro n'inkuru ivuga ko abanyarwanda ndetse hasasa babandi barwanya ubutegetsi bo bavuga neza ko Perezida Paul Kagame yapfuye. Ibyo tubona ari Sofia, ntabwo bashobora kwemera deba nk'iyo, ntabwo bashobora kwemera gutanga wa mugabo w'icyenda wa Magufuli kuko wabahinyuza. Ubwo rero niyo mpamvu bakomeza nyine kurira muri ako kajagari, kurira muri ayo magume abanyarwanda barimo, ubundi ahubwo bo bagashimangira bemeza neza ko umuntu akomeye, akaba ariyo mpamvu mubona akarere bimeze kuriya. Murabibona neza abazungu ntabwo ari abantu, abazungu ni inyungu, nta kintu ashobora gukora atabifite n'inyungu. Ibyo ngibyo rero nagira ngo nsubize ba bantu bakomeza kwibaza ngo abazungu kirazira kiziririzwa aha ngaha, aho icyo umuzungu areba inyungu yiwe gusa, ibindi bigakurikira. Ariko kwibeshya ko ngo abazungu ngo nabo bashobora kuza ngo bakabivuga aho ngaho, bazaba aruko bamaze kubona inyungu zabo, bizaba aruko bashaka gushiraho undi muntu mu gihe igihugu kidafite ubushobozi
bwo kwishiriraho ubuyobozi muzi neza ko FPL yateretsweho n'aba barengerazuba ni nabo bategerezwa kwikuraho ariko mu gihe abanyarwanda bazotse igituta babazungu ndakubwiza ukuri ko bazabivamo kubera ko abene gihugu nibo bafite ijambo nyamukuru murabizi neza ko igihugu cy'u Rwanda kiri mu maboko nyine y'abarengerazuba bashobora kwinjira umwanya bashatse bagatwara bashatse ibyo barabitangaje murabizi neza aho rero ikindi kintu nababwira nuko umuntu wese azakubwira ko ngo hari byo ashobora kwimarira uwo muntu bagomba kumukuraho izuba riva igikuru rero hano nuko umuntu ategerezwa nibushaka kubaho nibushaka kubaho utegerezwa kwemera ibyo bakubwiye ari ikinyoma ukabyemera ukabishyira mu ngiro bitari ibyo rero nta kundi ubwo barakurangiza mu nyungu zabo ibyo muri kubona muri Kongo aho Kongo bakomeza kwikineraho agapira bamwe bagatanga intwaro za Kigali bamwe bagasunika muri Kigali ati nimwinjire mwitwa M23 turababwira ko mugomba gukora ibiganiro abandi nabo bakajya ku ruhande rwa Kongo ati tugomba kubafasha kurwanya umwanzi uwo mukino umuzungu akina ku nyungu ziwe ku giti kiwe ndababwiza ukuri ko rero umuntu yaba agiharira akaba yibaza ngo ibi ni ibiki amafoto tubona ni ibiki amavideo tubona ni ibiki oya ahubwo umunsi bazabakorera ikintu kimeze nk'igishusho mbere bakavuga ati uyu niwe perezida wacu wanyu mushyashya n'uyu n'igishusho bazakiza n'abagiterekariya ubundi abaricyo kibabera perezida kubera ko bazaba bamaze kubona ko abanyarwanda ikibazo cy'ubwigenge kwitekerereza ntibishoboka n'abantu bakunda guhakwa kugira ngo nabo bahake bene wabo urumva ishyano twagushije ntabwo rero ngiye kujya kure uwibazaga ku bintu biri kubera Kigali nabanze yibaze ku byabaye kuri Magufuli ubwo yaramaze gukora umugabo w'icyenda amaze kubashyira hanze akanya mu mugambi wari wamaze gupangwa yo wo kuva yanga Afrika murebe ibyabaye kuri President Juvenal wa hano epfo muri Haiti murebe ibyabaye kuri Peter Nkurunziza abo bose bazize ko bafashe corona nk'iterabwoba ryazanywe n'abarengerazuba ubundi bakangura abandi bantu gutera ishoti umugambi mubisha igihembo bahawe murakibona murabona uko ibintu bihagaze mu karere kwiza n'uyu munsi ubwo rero nkaba aricyo kintu cyari kinzanye hano kuyango mbabwire ngo uwibwira ko ibyo bamubwira byose ari ukuri uwo su wanje nituri kumwe ahubwo banze umenye ngo urukundo rw'umuzungu rushingiye kuki uburenganzira bwa kiremwa muntu bababwira buri munsi bubaho abababwira ngo iby'ubwicanyi ngo imitwe yitwaje intwaro ngo yo kurwanywa ngo baraza kugufasha no kukubeshya kubera ko nibo ubwabo bashinga iyo mitwe bakayishyiraho ubundi bamara guteza imvururu bakabona uko binjiramo bagafata ibihugu bagafata uturere ibyo ntabwo bisubiramo twarabibonye mu gice cy'iwacu ubutumwa bwa Magufuli ndabubashiriraho kugira ngo muze kubwumva bwose uko buri nk'iminota 7 murakoze mugira amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu mako bye Thank you.